ndatuje kandi nishimiye ko mwongeye kunyumva hano ku Isimbi Ryacu TV. Nitwa Emmanuel Musabye Imana, turi ku itariki ya kabiri ukwezi no kwa kane umwaka wa 2024. Twinjiye mu makuru akomeye cyane ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko kandi mu buseruko bw'iki gihugu kwa President Antoine Felix Tshisekedi Chilombo, umugaba w'ikirenga w'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Fardc wazarendo, ndetse n'abakuru. Na tujye kurebera hamwe imirwano ikomeye cyane yiriwe ibica bigacika guhera mu masaha y'igitondo kugera mu kanya gashize. Ni imirwano yabereye muri territoire ya Masisi, ariko kandi ninjiye muri studio igitaraganya ndi kumwe na bwan Francis nakushuje kandi nkwaye kaze mu kiganiro. Murakoze cyane, nanye ndagushujerwa na munyamakuru. Niko kuri mwese bakunzi ba Isimbi Ryacu TV, aho muherereye hose ndabashuje kandi mahaye ikaze mu kiganiro cy'amakuru akomeye cyane ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Kongo kwa President Antoine Felix Tshisekedi Chilombo. Nkuko nari maze kubivuga, ni imirwano ikomeye cyane yatangiye mu masaha y'igitondo kare cyane kuri uyu wa kabiri tariki ya kabiri mata cyangwa se ukwezi kwa kane umwaka wa 2024. Bwan Francis, imirwano yongeye kubura hagati y'abarwanyi ba M23 igisirikare cya leta ya Kongo FRDC, imitwe yitwaza intwaro ikora ku butaka bwa Kongo wazarendo, abacancuro b'u Burundi, abacancuro ba Tanzania, abacancuro ba Afrika y'Epfo, abacancuro ba Malawi, Monisco mu misozi igiye itandukanye, ndumba hafi y'umudugudu wa Shasha muri grupoma ya Mufunyi Shanga. Aha hantu bwa Francis hakunze kubera isibaniro. Yego, isibaniro. Ariko bwa Francis, iyo inkende ifite umwako, iyo inkende, reka mbanze mvuga aka kantu, iyo inkende itari mu giti ugira ngo yambaye irambaye, ndagubona ko yambaye ubusa. Cyo nshatse kuvuga, aba barwanyi baturutse mu bihugu bigiye bitandukanye nka Tanzania, Afrika y'Epfo, Malawi, cyane cyane ubabonye mu myitozo wagira ngo bazi kurwana, ariko nyakubaha bwana Francis ibyo bahuye nabyo n'uruva gusenya M23 bantu banje, ibyo yakoze ishobora kuza gufatirwa ibihano n'umuryango mpuzamahanga. Ntago bishoboka kabisa kabisa. Ibi bintu yakoze ku mirongo y'imbere ku gamba ni ibintu bikomeye, nago bayifatira ibihano. Ariko Francis, imbere yuko wenda nkomeza anyemerera, mbanze mbwire abakunzi bacu aho baherereye hose, ari umuntu twumvishe bwa mbere na nyemerere akore subscribe aho hasi ya video, kandi nimba ari umuntu usanzwe adukurikira, yego, asanzwe atuzi neza nka Isimbi Ryacu, niyongere akore subscribe, yego, biremewe ana sharing. Niyongere akore subscribe ana sharing kuko ukazogera. Yego, kuko Isimbi Ryacu yagarutse ari Isimbi Ryacu nshyashya cyane. Bigendanye nuko subscribe mwakoze zavuyeho. Yego. Zavuyeho, nimwongere mukore subscribe. Ariko kandi abantu bari basanzwe bakurikirana ino YouTube channel bisanzwe nka isano, nka sano isano ryacu, sano impaya, kuko ryari zina rihishe, sano impaya bari basanzwe bakurikira barakoze subscribe. Ni murebe hasi ya video, murebe nimba mwarayikoze. Ariko kandi by'umwihariko abantu badukurikiraga ku Isimbi Ryacu, abari batuzi, mwongere mukore subscribe, murabyemerewe. Ariko ni isano ryacu, nayo ni yabo, nayo ni yacu, ni ya ubwo icyo bishatse kuvuga, abagiye kujya badukurikirana ku Isimbi Ryacu, isano ryacu, byose ni byacu kuri shene ebyiri. Hanyuma rero bwana Francis, imirwano ikomeye cyane yabere muri territoire ya Masisi, ariko ikindi twavuga nuko uwo bita Kabira uwo Tshisekedi yasimbuye ari mu mazabira, Kabira Kabange ari mu mazabira, ari mu mazabira. Na makuru wenda akomeye cyane, turagarukaho, turagaruka kuri ya makuru yuko kiriya gisirikare cyakodeshejwe mu bihugu bigiye bitandukanye, Armenia, Belarus ndetse no Burusiya, batangiye kubaga ba basirikare ba FRDC, babashyiramo twa twuma batwita GPS, barase ni GPS. Yego. Oya, ni GPS. Turatwuma ni GPS kuko iyo bakagushyizemo, ni ukuvuga ngo aho buherereye baba gukurikirana huri
kuri kamera icya kabiri ku majwi aburi kumwe nabo ibyo bavuga byose haba kuri telefone cyangwa ku cyombo cya gisirikare za radio za gisirikare baba byumva bakita GPS icyo twababwira nuko iki gikorwa cyatangire muri kivu ya majepfo muri kivu ya majepfo ni igikorwa gikomeye cyane ni operation ndende amana mu mavuriro ya goma iyo tuvuze operation rero nagomba mvuga ya operation ya gisirikare icyo bita kopera biri abintu byose babyita operation yego ni operation nk'iyo kwa muganga yego ndokuvuga ngo barakubaga bakagushyiramo ubundi ba ewana bakagushiririza ku buryo nta muntu wapfa kubimenya na nokuvuga ngo barahabaga bakagushyiramo bakakadoda bakahadoda banyiza kagusengeraho muti ku buryo bigaragara ko ari nk'inkovu imaze igihe none se bwa Francis M23 bizaje bavumbura izabavumbura izabavumira kuko bazajya babambura imyenda baba checking kuri kwe ariko nabwo hari bya byuma bimwe bisaka urabibona biri abagushyiraho gutya ku ipantaro nka biri iyo ugiye muri banke se bagushyiraho aha byuma se burabirakora noneho birakora ko ya Francis merutse kujya muri banke mfite urufunguzo urumva yego kandi haba hariho utuntu tumeze nk'udukwege ko kitasoni buriya biterwa n'intuza urwo rufunguzo uko rwari rumeze ni urufunguzo rusanzwe rw'ingufu ariko kariya kuma kariya kantu ka GPS ni ukuvuga ngo bagomba kukumva kari ku mubiri wawe yego simbisi bacishaho gutya kakajwigira buretse buriya naho bibera kira kinuza naho bikibera kaga buriya ni ukuvuga ngo hari n'ibindi bisaka nka zahabu kwanza wayimize bakagucisha kunda kikajwigira bakamenya ko yazahabu wayimize amakuru isimbi ryacu twayacukumbuye nuko ngo tumaze igihe tuyacukumbuye ibi bintu twarabivuze ku isano ryacu n'ubu bigarutse ku isimbi ryacu tugomba kubivuga ariko banyiri ubwite nabo byabagezeho byabagezeho kuko amakuru isimbi ryacu atangirwa igihe nta mikino isimbi ryacu dufite amakuru ku gihe amakuru ku gihe gutangira amakuru ku gihe niyo ntego yacu kandi vuba ubwo ni ukuvuga ngo bwana munyamakuru n'abakunzi batwumva bisimbi ryacu ni ukuvuga ngo bariya bantu z'abariya barusiya bararebye basanga nta butasi babona hariya muri kivu ya ruguru bakabona M23 ifata amakuru yabo kuri bo byihuse bajya kubataka M23 ikaba yabimenye hanyuma ikabatega zambushi ikabakocagura buri wese aba ijisho rya mugenzi we none rero kugeza ubu baravuga bati M23 ifite ubutasi bwo hejuru none kugira ngo tubashobore reka dukoreshe ubu buryo kandi buriya buryo bukoreshwa na biriya bihugu by'ibihangange urabona nka bariya ba intelligence bo muri ibi bihugu bikomeye iyo bamwohereje kujya kuneka ahantu bamushyiramo kariya kantu ka GPS ku buryo yaba akenera ubutabazi iyo bibaye ngombwa baba bareba ko ari mu kaga bakamutabara byihuse kandi ni ukuvuga iki rero nahari abagiye kuneka nuvuga ngo bari abayicaranye nabo barimo gusangira nk'inzoga arimo abaneka amakuru yose abanyura kuri ka kuma ka GPS bayafatira kunoza kuri za ekara zabo byihuse noneho rero ubwo ni ukuvuga ngo abarusiya bararebye basanga nibwo buryo bagiye gukoresha kugira ngo baneke M23 bakoresheje abaturage bamwe na bamwe bagakoresha n'abasirikare bo hasi bagakoresha n'abasirikare bakuru kujya kwiripotinga muri M23 kugira ngo bamenye abakuru ba M23 amagambo barimo kuvuga ese bapanga urugamba bate babumvirize baherereye ahagana hehe ugurumva harimo na bya bindi byo kuzohereza na drone kajya gukora ibara bakamenya ese M23 abasirikare babo baherereye ubwo bazabohereza muri buri ruhande mu mpande zose yego reka tugaruke ku mirwano ikomeye cyane ariko Emmanuel Nigeria na Kusarimia sana kabisa ni imirwano irimo kuba hagati ya M23 n'ihuriro ry'ingabo ya guverinoma ya Kinshasa ubwo iyo tuvuze ihuriro abantu benshi bajye basobanukirwa tuba tuvuze wazarendo ubwo harimo abamayimayi
abanyatura bose bose bariya ngo ni mayimayi kabido niki niki Fdlr Montana Fdlr Rude Urunana ndetse na Fdlr hari ndi Fdlr iriya Fdlr sanswe yego iri sanswe foka fok aha hanyuma rero hakaza Fardc ni igisirikare cya leta ya Kongo Fardc n'ingabo z'u Burundi abacancuro abacancuro babazungu n'ingabo za Sadc ariko buriya barundi ariko buriya twavuga ko babaranguye bo naga ari abacancuro nago ari abacancuro bo bararanguwe ahubwo buriya ikintu umuntu yakwibaza abaca iyo tuvuze abacancuro babazungu buriya ntituba tuvuzemo n'ingabo za Afrika epfo cyangwa Afrika epfo nago ari abazungu oya naga ari abazungu nabirabura shua yego nabazungu oya nabirabura urabona Afrika yepfo igihe cya baravanza ariko urabona igihe cya pride urabona abanyafrika yepfo bibohora iriya ngoma y'abazungu nuko ngo bari barabakandamije barabakoronije babamerera nabi hanyuma barabibohora nuko uvuga ikintu kwa ngo mu gisirikare cyabo cya Afrika yepfo nta muzungu bakwemera kujya mu gisirikare cyabo Francis iyo umuntu ari umukira bari umuzungu kandi Afrika yepfo irakiza oya ubundi tuvuga ko muzungu ari uruhu usibye ko mwebwe mu bivanga nguriya muntu ngo ni umuzungu afite amafaranga yabaye muzungu ni umuzungu negative umuzungu ni kuruhu aha reka twinjire noneho kuri iyi mirwano nari ndimo mvuga ngo abacancuro b'abazungu abacancuro ba Tanzania abacancuro ba Afrika epfo abacancuro ba Malawi na abacancuro ndetse n'ibicuruzwa n'ibicuruzwa ryabyitse n'ibicuruzwa ba Burundi bone barabarangwa baragurisha nkuko amakuru arimo kubyerekana mu bice bigiye bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyaruguru mu misozi ya Ndumba muremure yego iri mu burengerazuba w'umujyi wa Goma n'indi axe n'izindi axe zose za Rwindi Kanyabayonga ahangabwa na Francis ibintu byiriwe bimeze nabi ariko kweri M23 nibyo navuze ibi bintu ishobora kuza kubibazwa n'umuryango mpuzamahanga wa ONI bigendanye nuko Monisco irimo gushwiragira irimo irahunga ifite akarago ku mutwe dore nkubwira impamvu M23 zitabibazwa ubundi ziriya ngabo zagiye hariya mwibanga bavuga ko zigiye kurinda umutekano w'abaturage ariko siko byagenze inshingano zarahindutse n'abarwanyi nk'abandi n'abicanyi nk'abandi buriya wavuga ko ingabo za Monesco nta wazitandukanya na FDLR cyangwa se za mayimayi bibumbiye muri ntuza muri wazarendo ntago wabatandukanya ikindi cya kabiri buriya nuko ngo n'izingabo zo muri Sadc biriya bihugu bitatu byitumbukije bikajya kwivanga muri iriya ntambara ni ukuvuga ngo nabo ubwabo nabo twababara nka nkuriya mutwe wa FDLR kuko nabo nabicanye kuko burya iyo ufasha umujura kwiba nawe uburi umujura iyo ufasha igisambo byonyine ukanagicumbikira bakagufatana nacyo baguhana nk'umufatanyacyaha none anyakuha bwa Francis ko M23 yakaniye ko mu bice byose bafashe noneho nta muntu n'umwe wemere kuhagera yaba imiryango yose cyangwa na Fardc bariya bapfu ba Fardc barava hariya gute cyangwa iriya mirambo bariya rwose ibyo ngibyo simbi kubaze ibyo ntubimbaze kubera ko buriya kuko umbajije igihe nkagusubiza nakubwira ngo iriya ni ifumbire y'amasisi ibitero byagabwe na Fardc nabo bafatanyije kurwanya abarwanyi ba M23 mu birindiro bigiye bitandukanye ariko kandi abarwanyi ba M23 bamaze igihe kitari gito yego bahanganye nabo bahanganye nabo ariko kandi bamaze Rwindi ariko Rwindi nyuma yuko uwo bita Ciko Kitambwe asabye imbabazi Rwindi yabaye Rwindi nyamuneka M23 yayifashe itarashe ariko barashaka kuyisubiza barashe gusa icyangombwa ni ukuvuga ngo uyu mugabo n'ubundi ibyo yarahiriye imbere ya gisekedi n'ubundi ni hahandi he n'ubundi ni bwa buhe bwazamanikwa cyangwa se afata ingamba aceho nawe agende arebe yajya kugwa cyangwa se arebe yajya gukirira ibintu ni bibiri bo
noneho bwana munyamakuru reka tugaruka kuri zingabo za UNESCO noneho uretse wumve M23 noneho bya bintu byo kuvuga ngo twagabweho ibitero uyu munsi yabihoreye. Okay, aba nasema tunapigana kabisa. Umva, njyo nyine kuvuga ngo M23 ingamba yarazifashe kandi miterere y'imirwanire yabari yabagabo bose irayizi. Nabari abacancuro bose tutarondora bavuze haruguru. Ariko gusa icyo nakwibwira mbwira n'abakunzi bacu n'uko ngo izingabo za Sadc noneho zirimo zirataka zirarira yo kwarika. Uti gute rero? Afrika yepfo abasirikare babo inzarira barembeje nk'abarundi. Nabo batangiye kurira nk'abarundi. Ariko nanone hari kindi ugomba kumenya. Yego. Imirwano yakomeye cyane. Noneho Tshisekedi nawe yarakaye. Oh ibyo kurakara byo nta nicyo binavuze. Ejo hatarakaye. Umva ku munsi wejo rero. Nta gihe hatarakaye. Ku munsi wejo yahinduye ingamba. Ese ashyiraho bita ministeri. None se ministeri w'intebe mushya bamwita Judite Suminwa Turuka. Ngo ni Siminwa Nturuke. Eh? Oya. Yitwa yitwa nyine. Ni Siminwa Nturuke. Oya. Yitwa Judite. Suminwa Tuluka akabaje kugira ngo ahangane n'ibibazo igihugu gifite harimo iyi ntambara irimo kubera mu burasirazuba cyangwa mu buseruko hagati ya M23 n'igisirikare cya leta ya Congo FRDC. Mu ijambo rye nka ministri w'intebe mushya uyu Judite yagize ati so umugore ibitekerezo byanjye biri mu burasirazuba no mu mpande zose ariko wiseka urimo uraseka mu bikomeye karabaye urimo uraseka mu bikomeye akanani y'inkoni inkongoro nikoraho uyu mugore yarakeye iyo nshinze sirarakara ngo ya have uyu mugore yarakaye yavuze ko ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu mpande no mu nkengero amakimbirane n'abanzi ibi byose aje kubikemura kandi ikindi yavuze ko iby'umweru bitatu ari iminsi 21 araba yabikemuye bya nyabyo nta kibazo na kimwe kiraba gihari icyo ni kimwe icya kabiri bisobanuye ngo nimba araba yabikemuye M23 mu byumweru bitatu iraba yavuye ku butaka bwa Kongo barababeshye barabashuka none uyu mugoro urashaka kumuca amazi mabica agacika amaguru ahubwo aha twe Francis wenda mbere yo kugaruka kuri yanzare ivuze ubuhuha ministri w'ububanyi n'amahanga wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bwana Christophe Rutundura yaburiye Joseph Kabila wahoze ari perezida w'iki gihugu ko ashobora gukurikiranwaho icyaha cy'ubugambanyi bakamufata bakamumanika bakamwambika igitambaro cy'umutuku ubundi bakamurasa uwo mugabo rero bavuga ntibamuzi mbaza agiye umuzi umva ukuntu yavuze kwa mugabo we umva ukuntu yavuze atiki ibirutundura abivuze nyuma yaho umunyamabanga mukuru w'ishyaka UPDS riri ku butegetsi Auguste Kabuya avuze ko Joseph Kabila ni wa mugabo uribuka ko ikigo gishinzwe abinjira n'abasohoka cyavuze ko kivugiye ko Kabila yatorotse uyu rero uyu mugabo ushinzwe ishyaka riri ku butegetsi uwo bita Kabuya avuze ko Joseph Kabila wayoboye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imyaka inka yange icyoboye imyaka 18 burya yego ni 18 yahisemo guhunga mu ibanga rikomeye ngo bitewe nuko ari we uri inyuma y'intambara iri muri cyarabe ariko byanashoboka kuko uyu mugabo Kabila niwe wanze gucyura impunzi
ahubwo ni nawe ateje ubwicanyi muri kivu ya ruguru na kivu ye yego uyu mugabo yiboneye ko M23 nifata kino gihugu bizamuhindukiraho yego nyine cyane yego bizamuhindukiraho abibeshaga ngo yagiye muri M23 ibyo nukubeshye ntago yajyayo ntago yabitinyuka kuko ibintu yabakoreye izi ntandaro zizi ntambara zose ni kabira ka bang urabyumva neza yego Francis ngaho narimvuze uyu mugabo yuko bagiye kumuhiga bukware bakamumanika ugari mu mazi abira andagira ngo ugaruke kuri yanzara mu minota mikya cyane urakoze cyane reka mbwire batwumva ko buriya nuko ngo Sadc zibira bihugu bita tu nubwo najyaga bihakana ngo ni Sadc ariko uriya muvugizi wa M23 mu bya politique wungirije Kanyuka uwo bita Oscar Barinda wungirije Lawrence Kanyuka bamwita Oscar Barinda yego nuko ngo yadukuye mu rujijo je najyaga mpakana avuga ko zirangabo z'ibihugu bitatu bataje mu izina rya Sadc ariko umbabare ntuvuge kuri yanzara oya kuri yanzara inzara ngo ndayivugaho inzara ndayivuga kuko Afrika yepfo abarimo bararira barimo baranasaba ko iriya miryango yigenga barasaba ubuyobozi bwa Afrika yepfo ko ziriya ngabo za Afrika yepfo zigaruka byihuse zikagaruka mu gihugu cyabo kubera ko ngo ntabyo kurya bafite naho hariya banarira hari umwanda hari indwara z'urudaca nka za diare ubwo inka yaje diare ko yica nabi urabyumva neza nuko ngo Sadc muri make muri bose nuko ngo ntabyo kurya bafite barimo barataka wajya ku rugamba urimo kudiara niyo mpamvu ndimo kukubwira ngo ibi byose gisekedi arimo yiyongoza n'aba generali be mbere gisekedi yatangije ingufu zihambaye haba mu gushora amafaranga haba mu kugura ibikoresho haba mu kugura abacanshuro Fardc yananiwe haza barundi bakubita barananirwa na wagina group bari abasirikare bavuye mu Burusiya barananirwa arangije azana Sadc Sadc nayikoze ikoze ikora ku rutare ishema ku rutare aho bageze barananiwe nuko uvuga ikintu nuko ngo gisekedi ntazindi ngufu zinda gifite zo kurwanya M23 kuko yakoresheje imbaraga zihambaye zirenze n'ubushobozi bwe none byararangiye ubi byo barimo ni ugupacapaca iyi nshinzi rero ngo ni ministeri urimo wihamye ibingibi ahubwo nareba nabi gisekedi nawe aramumanika kuko nabonye gisekedi ko iyo wiyemeje ibintu nka biriya ntugira icyo ukora agushyira hariya bakagucira urubanza wabonye kuri uyu mugabo kiko kitambwe uribuka maka gashya yo yazanye M23 ikiriza ikiri ari bwo gitangira kurwana muri Masisi na Rucuro na Nyiragongo bakiri hirya kure batari baza mu marembo ya Goma urabyumva neza reba aramuhindutse rero amanutse yiyemeje ngo ibice byose M23 yafashe ngo arabigaruza bihe aciye mu zihe nzira izihe nta ngufu bagifite cyo ni icya mbere M23 yarabahahamuye wazarendo yikwise amaso M23 ikizwe n'amaguru n'abandi guse urambwira ngo ni bande bazasubiza M23 iyo yaturutse biriya nuko ni bya bindi by'umutindi arota arimo kurya urabyumva neza gisekedi yanze kuyamanika biriya no gupacapaca ni nka wa mugani mu kinyarwanda ngo nguhira mu nzu nta hadapfunda imitwe gusa agiye ngahamya ko M23 mu mirwanire yayo byaragaragaye ni ngufi nafite kandi ikindi cya kabiri buriya hari udutendo twinshi itari yabereka iracyadupfundikiye mu gaseke wagira ngo se yari yabereka imirwanire yayo kare ubu ngubu hari utuntu twihishe igiye kuzabafungurira batubone kandi noneho ngo bavuga ngo barirukaga noneho bazirukanga batazi n'iyo bajya nibyo nashaka kugira ngo mbwire abakunzi bacu kuko ibintu barimo gukora bigaragara ko banatsinzwe ubundi ingabo z'igihugu iyo ziri mu ntambara zigatangira kwica abaturage babo zigatangira kubasahura babiba ngira ngo warabibonye Kisangani aho bibye umushinwa yicururiza yaracuruzaga bamusahura amafaranga ye barangira baranamwica urabona ukuntu burananiwe
bugeze mu marembera. Yego. Ya, Bwana Francis, reka dusuhuze abakunzi bacu aho baherereye hose, yaba mu Rwanda ndetse no hakurya imbibi z'u Rwanda. Nyemerera wenda dusuhuze abantu bake cyane twongera kubaha ikaze mu kiganiro. Nyemerera dusuhuze uwo bita Mbabazi, Monica, turagushuhuje, turabashuhuje mwese bakunzi ba Isimbi Ryacu, Emmanuel muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, pasteri, turabashuhuje mwese uwo bitwa Fred Mfashingabo, twongeye kugusuhuza, dushuhuje abandi bagiye batandukanye nka Sifa, dushuhuje Edite hariya muri Allemagne, Umurisa turagushuhuje aho ngaho muri Belgique, udukurikirana muri iminsi wicecekeye. Ariko kandi turagushuje we Kaitesi, turagushuje Fatuma, turabashuje mwebwe tubana ku rubuga rwa Isimbi Ryacu, ndetse na Isano Ryacu, turagushuje weho Angelique, turagushuje weho Shami Ishami turagushuhuje, ariko kandi Bwana Francis, nago twasuhuza abantu bose, aka kanya bigendanye n'iminota dufite. Reka dusuhuze by'umwihariko uwo bita Jonas ndetse na Aaron muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turabashuhuje mwese, mukomeze kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Ntekereza ko abari mu gitondo tubifurije igitondo cyiza, kumanywa amanywa meza, ijoro ijoro ryiza, igicuku igicuku cyiza, ndetse namwe umugoroba umugoroba mwiza. Nitwa Emmanuel Musabyimana, narindi kumwe na Bwana Francis mu kiganiro na amakuru yacu na hubuta.